perezida Kagame yiyamamaje atanze kandidatire nka perezida wa Repubulika aracyawurimo, right? Mwivanga aracyawurimo, ntabwo urabavaka. Igihe uzabavaka bari muzambura kumaza ibyo bibazo. If not, ubu ndacyafasha bafatanya n'abandi gutsura ubumwe no kwirinda icyadutera ingamo, ariko ntaraburekura. Wibisipoza ngo itarangiye, none izarangira ryayo. Reka mborohereze ntabwo ntushobora gusobanurira umuntu udashaka kumva. Nakoze akazi y'imyaka 23 mu bwarimu. Ushobora kuvuga ko ari mu gitondo, ko ari nimugoroba, umuntu akaguhakanya ati bigaragaze. Ibyo ngibyo rero abemera gato ntabwo nkorana nabo. Filozofi mukeneye kuyimenya, ntabwo mwebwe mukwiza amakuru y'ibihuha gusa. You must do that. Mwasobanukirwa se mute mudashaka kumva akabajyana. Umva, tega amatwi mwumve. Ni mumikira cya consultance. Nje mbereke umushinga. Franga ndashaka kujijura injiji. Ntabwo biba gutya mu kirere. Tuye tubwizanye ukuri. Byose agira iturufu. Iyihe ngingo se ushaka kumusubiza inyuma? Ntabwo nshobora kwiyamamaza. Ngomba kwamamazwa n'ibikorwa, nkamamazwa namwe. Oya mujye ntimukice Kinyarwanda, ntabwo nabakundira dakababo. Icyo gihe muri Ferwafa ariko ntabwo dusobanurira. Bakuri Ferwafa ntabwo rero turiho. Ngaho uravuga Dogore, ngaho mbaza ukuntu Dodo yabaye president, yabaye Trako. Ate afite competence zo kuyobora Trako uriya. Ndavuga ibyo nzi. Ariko iyo bibaye wigira yukareka ababikora bakabikora kuko bafite inyungu zabo. Ariko mwinjyana muri icyo kibuga, ariko nshaka nabikozeho ubushakashatsi, nshaka kwerekana umuti wabyo. Ese twondesha ati abahungu rero bino uramubaza agahuma nk'ari impisi yabitabakara mu byo magambo ukoresheje umbaza harimo atatu nshaka kugorora. Yambere bavuze ko nsaba gutanga icyifuzo, no nicyo cyanzanye gutanga icyifuzo, ntabwo nabisaga ndabyemerewe kuba nafata ibyangombwa bisabwa na komisiyo y'amatora. Icya kabiri uravuze uti 17 waraje, nibyo naraje. Nanavuga ko ngiye gufatanya na leta iriho n'umutware wayo muri ayo magambo, sibyo? None se urabona hari icyahindutse? Turabona ushaka guhatana mu matora kandi uwo mutware nawe ari mu bakandida muzaba. Nibwo buryo bwiza bwo kumwunganira. Mwifuza ko agenda akiyamamaza n'ababonetse abari bo bose bakavuga ko abandi babujije kubera igitugu? No, ndi hano kugira ngo nyomoze bene ibyo. Nibwo buryo bwanjye bwo kumufasha. Yavuze ngo ntabwo uri kwiyamamaza ushaka gutsindira umwanya w'umukuru w'igihugu. Umwanya w'umukuru w'igihugu ni umwe. Yatanze kandidatire deja ari umukuru w'igihugu. Ntuhari. None kubera icyo uzanye ibyo? No, murimo murasubira inyuma. Simbakundira. Mwari muhari atanga kandidatire. Yayitanze nka perezida wa Repubulika. So iyo poste ntabwo ari vaka. No, ntabwo ari kimwe. Yayitanze nka ijambo ryavuzwe n'umuyobozi wa komisiyo. Biro simbitindaho kuko wagira ngo ntangiye kugira icyo ngaye. Kandi nge narabonye ko amatora bayateguye bimeze neza cyane. Nge mbabwiye mu magambo make. Umwanya kudari ku isoko. Umwanya nturi ku isoko. None kuri 15 z'ukwa karindwi. Oh my God. Kuri 15 z'ukwa karindwi ntiharagera. Nihagira abagutora bizagenda. Bataramiza kandidatire. Nibamara mwikwihuta mwisiga igihe. Murakora nk'abantu batazi gusoma no kwandika. Oya wisipoza ntabwo ngendera kugukeka ngewe. Ngendera ku bikorwa n'igihe cyabyo. Gusa none mbanda utanze kandidatire ugamije ntanze kandidatire ngamije gufasha leta iriho n'umutware wayo gusigasira ubumwe. Mbanda n'abandi bose bagamije kugira ngo bafashe. Wivugira abandi ngiye n'ingi uri mubaza kandi yisumbwira ngo gusubize nk'abandi. Ntimugakabye namwe. Ese ariko tonde twumvikane. Ntimwe byanyu n'ibyanyu mwumva mufite uburenganzira n'iteka mugenerwa abandi badafite. Please mwansabye kubavugisha ndabasubiza uko aho ngarukira ibindi mwibyitiranya n'igihe cyangwa mujye mu rwikeko nge nafite.
Banda uvuze ko ntabwo mburana nawe ibyo navuze nabivuze kandi reka tubihereho tukubaza tubabaza mbahigiye se ntarengwa cyangwa bari bibaza kuko ntabwo ibingibi twabivamo dore niyo yayo wasubiza iki ngiki nicyo cyane mwari muvuze ko gutanga kandidatire yanyu ni uguhamya ko nta gitugu kiri mu Rwanda abantu bose babyemerewe ariko uti umwanya ntabwo uri kwisuka nyine ntabwo byumvikana neza ku muntu dusobanurire step ariko mbisubiramo ubwa kabiri Perezida Kagame yiyamamaje atanze kandidatire nka perezida wa repubulika aracyawurimo right mwivanga aracyawurimo ntabwo urabavaka igihe uzabavaka aba ariko muzambura kumaza ibyo bibazo if not ubu ndacyafasha gufatanya n'abandi gutsura ubumwe no kwirinda icyadutera ingabo ariko ubu ntararurekura wibisipoza ngo rero itarangiye none izarangira ryayo reka mborohereze ntabwo ntushobora gusobanurira umuntu udashaka kumva nakoze akazi y'imyaka 23 mu bwarimu ushobora kuvuga ko ari mu gitondo ko ari nimugoroba umuntu akaguhakanya ati bigaragaze ibyo ngibyo rero abemera gato ntabwo nkorana nabo filozofi mukeneye kuyimenya ntabwo mwebwe mukwiza amakuru y'ibihuha gusa you must do that mwasobanukirwa se mute mudashaka kumva akabajyana umva tega amatwi mwumve mwasobanukirwa ubundi bavuga iki kintu niba mbahaye umwanya wo kuvugana namwe kugira ngo ngire icyizere ko mutabizunguza uko mushaka mbagire icyizere hagomba intambwe zirindwi iya mbere ni uguca bugufi iya kabiri ni ukureba kure iya gatatu ni kuvuga make iya kane ni ugutega amatwi iyi irabareba iya gatanu ni ukumva iya gatandatu ni ukumvira iya karindwi ni ukubaha izo ngizi zimwe uburamwo nta muntu ukubaha n'umwe so please ne me forcez pas au de respect non nabubashye namwe mushaka kunkinisha banza wumve deje uvuze umunyamakuru mbanza kukubwira ko amakuru ari ibihuha nta nkuru igira ubwinshi niba muje gutara ibihuha byo ntabwo ndi ready to kubiba nta nkuru igira ubwinshi iyo mwakwiye kwita abanyankuru amakuru ni ibihuha mu Kinyarwanda nta nkuru igira ubwinshi birakunze tugize umugisha ubonye uremewe kandidatire yawe iremewe utangiye kwiyamamaza no supposez pas l'invraisemblable iyo ntabwo turayigeraho s'il vous plaît urimo urasupoza ngo dusenge tugire gutenguhanya icyo gihe nibi uzampamagara hashizeho turahabaza hashize oya reka twumvikane ibibazo so mwitozo cyangwa kwishakira imirimo mumbwire icyo mwifuza ko mbabwira ku buryo busesuye kandi bwumvikana neza icyo twifuzaga mu buryo busesuye ni uko utubwira utanze kandidatire ese arabona icyerekezo cye gishobora kumuganisha ku kuyobora igihugu bijyanye n'imirimo wanakoze mu bihe byashize ubundi nuko ntemera iby'amashyaka naciyemo nzi ibyayo sinemera iby'amadini naciyemo nzi ibyayo sinemera iby'amashuri naciyemo nzi ibyayo sinemera iby'amasoko naciyemo nzi ibyayo bivuga iki rero bivuga ko ari mwe abanyamakuru n'abanyamategeko bo mu Rwanda kuva ku gihe cya Kayibanda nta numwe yigeze akosora ingingo ya 4 cyangwa ya 6 ya constitution ivuga ngo u Rwanda ni repubulika yigenga kandi ngo igendera kuri demokarasi it's a false kubyakira ukabigenderaho umubarire ni ubugoryi burenze kamere so ngewe icyo nshaka gukora ni ukugaragaza ko repubulika noneho yavutse 82 ikura 87 ishinga imizi 94 ibu bukombe 2003 mbere yaho ntayahabaga kubera iki munde wa mutyo kuko ntabwo muzi icyo repubulika bivuga mufite umuntu umwe muri mwe bw'abantandukanyiriza repubulika na leta na guverinoma
siko kazi kanje. No. Abanyarwanda b'injiji cyangwa basa nazo sinkorana nabo. I don't have any time to wait. No. Bisha ngusobanura Ikinyarwanda. Oya, inani kabiri habaye iki mu Rwanda? Inani kabiri bashubijeyo abana b'Abanyarwanda birukanwe Uganda. Baba icyo bita apatride. Abanyarwanda bose ab'imbere n'inyuma barabyanga. Inani karindwi. Oya, sinibeshye ubwo hari. Ikuri inani karindwi. Ishinga imizi 9. Arusha yasinywe ryari? Arusha ni 9 rimwe. Simbuze 9 na karindwi simbuze 9 na rimwe. Dusinya Arusha, habaye Arusha. 9 dushyiraho amahoro agizwe n'ibikabine. Kimwe ni ihumure, icya kabiri ni ituze, icya gatatu ni umutekano, icya kane ni umudendezo. Iyo kimwe muri byo kibuze nta mahoro abahari. 2024 rero harabiki 2024 harabaho kuri njyewe ni referendum. Ngiye gukoresha ijambo mu ryakire neza. Ntumugire ngo ni ngarutse ku moko. 25 z'ukwa 9 muri 70 kangahe bavuga ngo habaye impaka. 6 rimwe. Bayise Republika y'Imbuto. Right? Wahumva ngaho. Ngiye icyo nshaka muri politiki n'ukugorora. Kugira ngo twumve ko kuvuga 94 turi muri Republika ya bose. Winyongera ibyo ngibyo uranshanga. Yambazaga urumva utongeye ibyo ngibyo uvuze bitagira agaciro. No please. Sindaba we ushaka kuba umukandida. Yes, ubyifuza. Ubundi abagenza nego. Yeah. Nta na rimwe nize ntavuga n'ubutegetsi. Nta na rimwe. Nta n'ibibazo wigeze ugirana nabyo? No, nta n'ibibazo nigeze ngirana nabyo. Nta na kimwe. Kuki wavuye muri PSD kuko wari uri mu nteko kugira ngo nkore ishyaka ryanje. Reka kuzenza ku kibazo. PSD birutari hariye. Mu mahame agenga PSD. Harimo ihame rivuga ko nta mpamvu nimwe bayita le principe d'alternance. Nta mpamvu nimwe umuntu agomba gutinda ku butegetsi. Kuko yabutinzeho yumva ari kamara akazitira abandi nabo gukora imirimo ya politike, hanyuma akabyura icyene wabo cyangwa se ikiwabo kubera ko aba agomba kwiyantura n'abantu be. Iyo rero yutinzeho byanze bikunze ibyo bintu biraza. Ngiye nicyo cyamvanye muri PSD. Le principe d'alternance. Niba ntibeshye mu mahame ay'ishyaka ni point 11 ntabwo nigeze mpava. Ati he. Iyo muza kuba mukurikira neza 2016 nari impari. 2015 nari impari. 2014 nari impari. Buri mwaka nza mu Rwanda inshuro ebyiri. Hanyuma mwizeye tekano Rwanda nta kibazo na menace byose ni sawa. Icyo kimwe muri ibyo ngibyo uvuze wowe niki gituma bikeka ko byahaba? Oya wimbaza amafuti. Ifuti ni uburyo inka yavukagamo, ntabwo ari ikosa. Ifuti ni uburyo inka yavukagamo budasanzwe kandi buvunanye. Please. Akombanda umuntu ashobora kwibaza ne interview turimo cyangwa nawe uri guhangana n'abanyamakuru. Oya nimwe mushaka kumpanganisha namwe. Turifuza ko dusobanurira. Ntabwo mfite ntimuri abanyeshuri banjye. Turashaka kubaza urugendo rwo gushaka ibyangombwa byose umaze kugeza kuri komisiyo rwageze. Rwaranyigishije cyane. Kandi mbabwira uko nge nabibonye none muragoreka muhereye ku biri mu mitwe y'abamwe cyangwa mu mitima yanyu. Rwaranyigishije cyane. Sawa? Nabonye ko abanyarwanda baciye akenge. Cyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri mbona ko komisiyo yateguye ibintu byose neza. Ubundi ngenda nenga cyane rwose wagira ngo nyine ndi professional yipinga.
ariko nashatse akantu kagakosa ku mitegurire y'amatora kugeza ngeza nanabibabwiye de nabonye abaturage bafite abenegihugu bafite maturité politique. Hari uwambajije kugira ngo mwumve iyo maturité politique umuturage arambaza ati ko dusaba amasignature. Ayo masignature ntiyaturoha tugasanga amajwi yacu ariyo twashyizeho kuyashyira ku mukandida wacu. Ndambwira ntibiratandukanye. Amasignature nuko amera umuturage nkamwe ko nabashaka kujya gukompetinga n'uwo mukandida wanyu. Noneho arambwira ati nshaka kugusaba ko dusaba amasignature ngenda yikwemereye. Nshaka nanjye kugusaba ikintu kimwe. Kankinyemerera ndakikwemerera. Wowe ushobora kuzantorera Kagame ngenda gusinyira ariko se mu rwego rw'ikizere na wowe uzantorera Kagame nashaka kubaha intera yo gufunguka mu mutwe kw'abaturage ntimwumbaze icyo namushubije ariko ni kiza cyane bitatu urwo rugero mbahaye urwongero rwa maturité mbahaye. Ikintu cya gatatu rero nuko hari abakunda leta kurusha leta, hari abakunda Kagame kurusha Kagame, hari abigira FPR kurusha abandi. Cyo kiteye ubwoba n'ikintu kigomba kuba contrôlé, kigomba kuba contrôlé. Naho ubundi abo bashaka kuducika bakatuzanira amahanga. Iyo gute sinyisubiza muri kampanye niba mpise tuzahura muri kampanye cyangwa uzashaka umwanyize ubu ngubu mumfatiranye nsohoka uzashaka umwanya cyangwa buri wese muzashaka umwanya noneho ari ikiganiro noneho abantu batuje batari gushaka bya bindi mwitanga amafollowers karama followers. Wibutse gato y'amfura we amateka y'ambanda muri PSD kuva ryari kugera ryari ntabwo yazi uri kuganira n'abanyarwanda oya ntabwo ari igihe cyo kubyibutsa ariko muri make PSD yazanye ibyo bintu bibiri bikomeye hari n'ishyaka ryabizanye ibyo bita principe d'alternance no guca amoko mu irangamuntu nta rindi. Ibyo byombi rero byarandaruye right. Noneho ndeba koko ko abanyarwanda bashaka kwitabira icyo kintu bakagishobora kandi koko byarabaye tukinjiramo aho yege nari mfite avantage nabo baranshakaga nako baradushakaga ko twari dufite association indépendante twitaga yari ishinzwe kutishinga amashyaka ariko gusobanurira abaturage inzitizi za politike zigunda kubamo yitwaga projet société et prospective. Hanyuma rero babona amashyaka abona icyo kintu gifite ingufu noneho perezida rero atwegera dusaba gufatanya nayo ari ryari ni hambere muri 1993 hanyuma baza kunshinga kujyamwo mu nteko ishinga amategeko njyamo muri mirimo rwose nk'uko abaturage bundi bifuza ko ubahagarariye akora mfitemwo amateka naho ariko ubu ngubu si igihe cyayo ubu hari ibindi byihutirwa sibyo nibyo wenda icyo nshaka kugira ngo ukora iki consultant mu bya siporo umupira w'amaguru cyangwa transport y'abantu kuko ibyo narabiyoboye ndanabirema ndabizi ntamenya ko mbizi ndi muri bake babizi hagije nzi par exemple ko ngewe iyo nza kuba nkiyobora transport ibibazo biba muri transport bitabamo ko twari tubifite muturyamye ku imyaka 30 muri mu mupira w'amaguru same thing mfite umuti utare ntabwo nawe babwira kuko nge mucuruza amakuru nge mfite ibyo ncuruza ndi consultant. Mwavuye mu bukandida please tujye twumvikana mwavuye mu bukandida ntabwo mukunda gusa ndababembereza ngo hatabiki koko
ale mugende buhoro twumvikane. ariko uravuga ngo ufite umuti wakemura ibibazo by'umupira w'amaguru. Imiti ndayifite ni byinshi. Mu myaka- Ntabwo ngiye niyamamaza buretse mu myaka gato. 10 ishize wariyamamaje Wongere ntibyakunze. kunkora ntabwo ntibikunda. Ntabwo niyamamaje. watanzwe n'ikipe irakwamamaza Hehe. mu matora uhanganye na De Gaulle icyo gihe. Ntabwo nigeze mpangana na Dogore. Dogore se niki? byari bimeze gute? Ndeba mu maso Dogore niki? yabaye perezida wa Ferwafa. Yaramubaye nako ntiyigeze amu. yaramubaye Hari abandi bamuyoboreragamo. icyo gihe yaragutsinze Tega amatwi se wumva. Hari abandi bamuyoboreragamo. Amatora mbere y'amatora asabaho. Akoresha inama kwa kanaka bakabaha amabwiriza barangiza bakabaha amafaranga mwe mugiye gutoranya abantu. No. Mwebwe ni mushinzwe kwiga ku abaturage. Dogore yabaye perezida wa federation. Nta n'umunsi n'umwe yabaye perezida wa federation. Hari abandi bayiyoboraga. bandi Urabashakira iki? Ni mu mikiraka cya consultance. Nje mbere cy'umushinga. Franga ndashaka kujijura injiji. Ntabwo biba gutya mu kirere. Tiyo tubwizanye ukuri. Byose agira iturufuye. Iyihe ngingo se ko ushaka kunsubiza inyuma? Ntabwo nshaka kwiyamamaza. Ngomba kwamamazwa n'ibikorwa nkamamazwa namwe. icyo gihe Oya mujye ntimukice ikinyarwanda. Ntabwo nabakundira dakababo. icyo gihe muri Ferwafa ariko ntabwo dusobanurira. Va kuri Ferwafa ntabwo rero turiho. Ngaho. Uravuga Dogore ngaho mbaza ukuntu Dodo yabaye perezida yayobora Trako. Ate. Afite competence zo kuyobora Trako uriya. Ndavuga ibyo nzi. Ariko iyo bibaye wigira yukareka ababikora bakabikora kuko baba bafite inyungu zabo. Ariko mwinjyana muri icyo kibuga. Ariko nshaka nabikozeho ubushakashatsi nshaka kwerekana umuti wabyo. Ese twondesha. Ati abahungu rero bino uramubaza agahuma nk'ari impisi aho yabita bakarame. Ya. Murakoze.